yasashimwe bene data aturasuhuje mu izina rya Yesu abari mu rusengero n'abari kuri kwizera Yesu TV aturasuhuje tubifurije imigisha y'Imana tugiye kwinjira umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kubanza gusomerwa ijambo ry'Imana hanyuma tubone kumva ikintu ashaka kuvuga uyu munsi. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma ahantu habiri. Ahambere ni mu mubwiriza igice cya 12 umurongo wa 13. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Iyi niyo ndunduro y'ijambo ryose byarumviswe. Wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Amena. Reka dusome no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Igice ni cya 3, turahera ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 18. Kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera acirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane, usomye neza ijambo ry'Imana. Amina. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo ajyanye mu by'ukuri n'ikintu nabwo gikomeye cyane, ikintu mbese umuntu wese akwiye kwibazaho. Badusomeye hariya kumubwiriza. Umubwiriza ni igitabo cyanditswe n'umuntu w'umuhanga w'umunyabwenge wahawe ubwenge n'Imana, witwa Salomo, umwana wa Dawidi. Yahawe ubwenge kandi yandika ibitabo birimo ubwenge. Aha dusomye ni amagambo yavuze asa nk'aho asoza andi yari yavuze muri iki gitabo cyose cy'umubwiriza. Salomo muramuzi ko yari afite abagore 1000, hanyuma yari n'umwami nyine, hanyuma kandi yagize icyohero gikomeye cyane. Ngo nta n'umuntu wabashije kwambara nka we kugeza uyu munsi, baza ntawe, nta n'umuntu wabaye umuntu w'umukire nka we kugeza uyu munsi. Ni umuntu mbese wagiriwe ubuntu, ahabwa ibintu byinshi kandi by'ingenzi bikomeye muri iyi si. Abaho ubuzima buryoshye, ariko aya magambo dusomye ni amagambo yanditse avuga ati: maze gusuzuma byose ukuntu nagize ubuzima buryoshye, ukuntu nta kintu nabuze muri iyi si, ariko nsanze byose mu by'ukuri ari ubusa. Ahubwo icy'ingenzi ari ukubaha Imana. Amina. Kubaha Imana ngo byose byarumviswe, ariko indunduro ya byose ni uko umuntu akwiye kugira gute kubaha Imana. Kubaha Imana ni ryo jambo uyu munsi numvise nshaka kuvugaho. Mu Baheburayo baravuga ngo utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Mu mubwiriza tubonye yuko Salomo yavuze ati iyi niyo ndunduro ya byose, ngo byose byarumviswe, ngo wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ari byo bikwiriye umuntu wese. Yobona we aravuga ngo 28:28 aravuga ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amina.
Yohana we asobanura ibintu bijyanye no kwizera arabimanuka byose. Utizera Imana ntashobora kwinezeza. Kandi muri Yohana dusomeye yuko utizera Imana nyine ngo utizera Yesu amaze gucirwaho iteka. Mu yandi magambo ndashaka kuvuga mbese kuba umunyabwenge muri iyi si icyo bisobanuye. Mu by'ukuri iyi si tuyirimo ariko abazi ubwenge bazi ko atariho final, ntabwo ariho tuzaba iteka ryose. Iyi si tuyiriho mu kanya gatoya cyane, ubundi aho tuzaba saha ngaha tugiye kureba umuntu w'umunyabwenge uwo ari we. Umuntu uzi ubwenge ni muntu umeze gute? Ubwenge hari ubumenyi, nivuga ubwenge, ubumenyi n'ubwenge ntabwo ko bitandukanye. Ubumenyi ushobora kwiga mu ishuri ukagira ubumenyi bwinshi, ukamenya ibintu byinshi, ariko ntuba umunyabwenge. Kuba umunyabwenge birenze kuba kugira ubumenyi bwinshi. Ubundi aya magambo dusomewe aha ngaha cyane cyane muri Yohana bagiye bibanda cyane kwizera Umwami Yesu, kwizera Yesu, hanyuma akavuga ngo no kutamwizera bakabivugaho nabyo aho naho ruzingiye. Kwizera Yesu no kutamwizera, kubaha Imana bijyanye no kwizera Yesu. Ntabwo ushobora kuba kubaha Imana utemera Yesu. Iyo wemera Yesu burya uba wubashye Imana mu buryo bwuzuye. Ibanga ryo kubaha Imana ni ukwemera Yesu. Ntabwo bitandukanye, ni ukuvuga ngo kubaha Imana bihwanye no kwemera Yesu. Iyo wemeye Yesu rero uba wemeye ibyo Yesu yakoze, kuko ibyo Yesu yakoze bihinduka ibyawe. Iyo wemeye ibyo Yesu yakoze bihinduka ibyawe. Kuba muri iyi si ukaba uri umunyabwenge, nabitekerejeho ndavuga nti reka ndebe ukuntu umuntu yabisobanura. Muri iyi si dukeneye kubaho, dukeneye kugira imirimo idutunga, dukeneye kwiga, dukeneye gukora akazi, dukeneye gucuruza ngo tubeho, dukeneye gushakisha ubuzima tukabaho neza muri iyi si, dukeneye kwirinda indwara, dukeneye hari ibintu byinshi dukeneye muri iyi si. Ariko ibyo byose ni ibidufasha kubaho muri iyi si, mu gihe tukiri muri iyi si, mu myaka mikeya tubaho muri iyi si. Ni imyita mikeya, kuko ugereranyije n'igihe cy'iteka ryose ni mikeya. Hari umuntu umwe wabajije bati, yari umuvugabutumwa ukomeye cyane, yakunda kuvuga ubutumwa cyane, akunda kwigisha cyane, abantu bari bamuzi mbese mu mujyi yabagamo, bakunda kumubona mu mujyi ari kugenda avuga Yesu mu mujyi wose. Mbese abwira abantu ngo bizere Umwami Yesu, abantu ntibakizwe, abantu bari bamuzi cyane muri uwo mujyi. Ariko noneho bagasanga ari mu kudoda inkweto, ahantu yicaraga nyine akunda kuba yicaye ari kudoda inkweto, bamuhe amafaranga nyine yuko adoza inkweto, yo kudodera urukweto ukamuha amafaranga nyine akabona icyo arya. None igihe kimwe umuntu umwe yamusanga amazi atari kumva. Umurimo wawe ni uwuhe? Tukubona uvuga ubutumwa mu mujyi hose, tukuze nk'umuvuga butumwa ukomeye muri uyu mujyi, ariko nanone twaza hano tugasanga uri kudoda inkweto ngo baguhe amafaranga yo kurya no kubaho. Mu by'ukuri tubwire umurimo wawe ni uwuhe? Dukeneye bashubije. Yarabwiye ati umurimo wanjye ni ubuvuga butumwa, ni ukuvuga ubutumwa. Atakuna nuhu ndo dinuheto kugimi vireho. Uwa umurimo we ni ukuvuga ubutumwa. Ariko kudoda inkweto ni kubw'imibereho y'ubuzima bwe, ariko si wo murimo we. Natwe twavuga ko mu by'ukuri ubuzima turiho muri iyi si bukwiye kumirwa n'ubuzima turi gutegura mu gihe kizaza.
dukwiye kubaho muri iyi si tukabasha kubaho tugomba gukora imirimo tukabaho tugomba gushaka uburyo tubaho muri iyi si nibyo ariko mu by'ukuri ubuzima bwacu nyakuri si ubu ngubu kudoda inkweto kugira ngo ubeho no kuvuga ubutumwa n'ibintu bitandukanye kuvuga ubutumwa niwo murimo w'uwo mugabo niko yavuze ati ngiye umurimo wanjye ni ukuvuga ubutumwa atari kubw'imibereho ndoda inkweto ibyo kandi hari itangazo kirimo kuko na Pawulo yamuhaga amahema Pawulo yari umuntu wize cyane ariko kubw'umuhamagaro yari afite Imana imutegeka kuvuga ubutumwa bwiza rwose full time nta kandi kazi yari afite none akavuga ubutumwa ariko ajya kure agasanga akeneye kurya akajya kuboha amahema ajya kure akavuga ati nuba ashaka kujya itorero ry'Abefeso cyangwa se ry'Abaheburayi cyangwa se amatorero yatangijwe ni menshi akavuga ati kugira ngo ngire aho hantu ni uko mbona uburyo bw'amafaranga kugira ngo ngireyo akaboha amahema urumva umurimo we si ukuboha amahema ahubwo umurimo we ni ukuvuga ubutumwa dukwiye kuba muri iyi si turi abantu tumeze nk'ababoha amahema ariko dufite ibindi bikomeye twicaranye twibitsemo dufite tugendana turi gukora ijambo ry'uyu munsi numvise mpatwa kuvuga uko umuntu akwiye kubaho kuri iyi si iyi si ikwiye kuba iyi si ikwiye kutubera umugisha niko navuga kuko ikintu uzabona muri iyi si ni kimwe gusa ni agakiza ibindi byose amazu amamodoka icyubahiro amato indege amafaranga muri banki menshi cyane ibi byose bizasigara kuri iyi si uzamukane n'agakiza kawe gusa urumva umuntu uzi ubwenge rero kugira amafaranga si bibi no kugura indege si bibi no kubaka amazu si bibi no kugura imodoka si bibi ariko icyo uzazamukana muri ibyo byose nta kirimo uzazamukana n'agakiza gusa wavanye mu maraso ya Yesu kuko wamwemeye urumva ko umuntu uzi ubwenge rero ntabwo ahanga amaso kubiboneka nubwo tubishakisha nabyo ni ngombwa ariko umuntu uzi ubwenge atekereza ko igihe kimwe azaba ari wenyine n'agakiza ke na Yesu umuzamuye nyine nta kindi ubwo rero kumenya ubwenge ni uguteganya icyo gihe ibyo bintu bizaba bibaye uko uzaba umeze igihe uzaba muri ibyo byose nta na kimwe gifite umumaro kuko imanda nivuga ntabwo uzibuka indege wabuze ntabwo uzibuka amafaranga ari muri banki ufitemo udashobora no gufashisha n'abakene ngo ubaheho ibyo byose bizaba bitakaye gutyo byose ntabwo kozabaho igihombo gikomeye ku bantu bagize ubutunzi bwinshi muri iyi si kuko nta na kimwe umuntu azazamukana ariko uzaba wungutse mbese ku bakijijwe uzazamukana ubugingo bujye mu ijuru ngo kugira ngo umwizera wese atigira gute atarimbuka ahubwo ahabwa iki ubugingo umuntu uzi ubwira umuntu ucungana n'ubugingo bwe kuko nibwo uzakomezanya nabwo uzakomezanya n'ubugingo ntabwo uzakomezanya n'imodoka ntuzakomezanya n'amafaranga muri banki uzakomezanya n'ubugingo gusa nubwo hagiye hazaba hasigaye ubugingo gusa nta kindi rero dushaka ibintu byose muri iyi si tubishake ariko umunyabwenge ateganyiriza ubugingo bwe ukabaho muri ibyo byose ariko uvuga uti ubugingo bwanjye ni buzima burya abantu muri iyi si wirirwa ubona abantu munyuranamo mukora ibintu bimwe yenda abantu muri za akitiviti zitandukanye ariko abanyabwenge abacungana n'ubugingo bwe ndi gushaka amafaranga ariko ufite ubugingo ndi kubaka inzu ariko ufite ubugingo nguze imodoka ariko ufite ubugingo gushaka diporome ikomeye ariko ufite ubugingo amafaranga ndayafite muri banki ariko ufite ubugingo kuko uvuga uti ibi byose ndabifite ariko igihe kimwe nasigaranye n'ubugingo gusa
gonyine ubwo ndi bwo bwenge ngo kuva mu cyaha reka mbibasabire neza byanditse iyo bonye wabivuze 28:28 aravuga ngo dore kubaha uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka kubaha uwiteka rero ahangaha twabonye mu mubwiriza ngo byose byarumviswe wubaha imana no muri yo bakavuga ngo dore kubaha uwiteka bigarutsemo ariko kubaha uwiteka bisobanuye kuba ufite Yesu mu bugingo bwawe kuko Yesu niwe usohoza gukiranuka kose Imana igushakaho kandi y'umwemeye gukiranuka kwa Yesu guhinduka kwawe ubwo ni bwo bwenge kwicura muri iyi si ufite ubwenge uri umunyabwenge ni ukuteganyiriza ubugingo bwawe cyangwa se ubuzima bwawe bw'iteka ryose ibyo rero reka mbivuge mu magambo makeya kuba umunyabwenge ushatse waba umunyabwenge nawe nonaha nange nshatse nabawe kuba umunyabwenge cya mbere ni ukwakira Yesu mu bugingo bwawe iyo ni intambwe ya mbere intambwe ya kabiri ni ukugenda wubaha uwo mwami Yesu wakiriye mu bugingo bwawe intambwe ya gatatu shakisha n'ubuzima nyine muri iyi si ugomba kubaho naho neza ugomba kubaho mushaka ujye mubaho neza muri iyi si ariko icya mbere ni ukuba ufite Yesu mu bugingo bwawe hanyuma ikindi ni ukugenda umuzirikana ukugenda umwubaha umunsi ku wundi noneho hasigaye washaka n'ubuzima kubw'imibereho kubw'imibereho shaka akazi kubw'imibereho iga kubw'imibereho curuza kubw'imibereho hari byinshi wakora mu buzima kubw'imibereho yego ushatse kuzuza byinshi icyo ukora mu buzima si nkizi kubw'imibereho wakora ibyo byose ariko icy'ingenzi ni ukuba ufite Yesu mu bugingo bwawe kandi witeguye kugenda umwubaha umunsi ku wundi mwagiye mu mashuri mwabonye amashuri muzi uko abanyeshuri biga abanyeshuri burya hari isomo nabonye mo jyewe ariko nawe niko waribonye ndiza ko ariko wabibonye nawe mu ishuri burya ushobora kubona abanyeshuri yenda nishaka mvugira mu mashuri mato ariko no muri segonderi n'ayisumbuye birashoboka ukabona hari umunyeshuri uri gusakuza kimwe n'abandi tukabona nawe ukabona asa nk'aho arangaye ndumva ugasakuzanya ariko batanga ikizamini ukabona aragitsinze wowe kikakwasa kuko yahoze nawe asakuza urumva ushobora kwibwira ko abantu bari gusakuza cyangwa ukibwira ko abantu barangaye muri iyi si ukibwira ko bose mbese buriya ati mu by'ukuri ndabona abantu bose ari abanyabyaha cyangwa se ndabona abantu bose badakizwa ntibabyitayeho ibintu by'imana ndabona abantu bose batitaye kuri yesu ariko burya benshi baramuryamanye baramufite burya none ikibazo kizaba ni uko imana ntabwo izavuga inshuro ebyiri imana izavuga inshuro imwe gusa kandi niyo uvuga inshuro imwe ugasigarwa nta yandi mahirwe yandi nagerageza n'abanyeshuri barangaza abandi mukaba mwakina mbese akakurangaza ariko wowe yamaze kwiga mbese yiteguye gusubiza ibibazo egizamini iza yiteguye nawe ukamuganiriza nta kintu mufite mu mutwe noneho batari ikizamini wa wundi wize nubwo yakurangaje cyangwa se mwarimu ufite bimwe muri gukora bidafite bihuriyehe n'amasomo ukabona we atsinze egizamini wowe uratsinzwe muri iyi si harimo abanyeshuri beza harimo n'abanyeshuri bazi ko barangaye bibwira ko mbese nta kibazo gihari mu by'ukuri ikibazo kirahari buriya yesu agiye kuba ikibazo ku bantu reka mbabwire ikibazo abantu bagiye guhura nacyo mu gihe kizaza si n'uko bakoze ibyaha kuko ibyaha abantu ubona basa nk'abisangiye
ubusa abantu bi hari abantu bibye baza gukizwa hari n'abandi bibye n'ubakiba hari abantu abakijijwe hari igihe bakora ibyaha bimwe n'ibyo badakijijwe ariko amaraso ya Yesu yaje ahanagura ibyaha by'abakijijwe ariko nanone kandi si ukuvuga ngo abantu bakijijwe bakora ibyaha ariko ndashaka kuvuga ko hari abazatangazwa n'uko bamwe bumvise impanda kandi yenda bakoraga bimwe n'abasigaye nuko twari kumwe muri karabe ejo bundi turi kubyina ibintu bishyushye hanyuma twanavayo tukajya kunywa inzoga tukagira gute ariko yenda yavuye muri ibyo ngibyo we ajya kwihana yakira Yesu mu bugingo bwe arakizwa wowe ukomeza muri ibyo ngibyo abantu bashobora kuba bakora ibintu bimwe bikaba bimeze nk'abanyeshuri ariko bamwe bazi ubwenge abandi bari mu kigali gusa kimeze gutyo ariko byose bizasobanurwa n'impande ndagira mbabwize ukuri ikibazo abantu bagiye guhura nacyo ni Yesu Imana izakubaza ngo ko wumvise Yesu bamuvuga kuko utamwakiriye aha ngaha batubwiye ngo kugira ngo umwizera wese atagira gute atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ni ukuvuga ngo kwizera umwami Yesu bihwanye no kutarimbuka ikinyuranyo cyabyo rero ni ukuvuga kutizera umwami Yesu bihwanye n'iki no kurimbuka ndagira ngo ntabwo ari ibanga ariko nshaka kubivuga ku buryo busobanutse icyaha abantu bazazira ni kimwe gusa ni icyaha cyitwa kugira gute kutizera gusa kuko kutizera bisobanuye byinshi ni ukuvuga ngo aba ntabwo umuntu azazira ko yenda yibye nta n'ubwo umuntu azazira ko yasambanye nta n'ubwo umuntu azazira yuko atubashye ababyeyi ahubwo umuntu azazira yuko atizeye umwami Yesu nicyo cyaha cyonyine kizarimbura abantu cyonyine ndetse abasobanura biriya cyane bavuga ko kutizera umwami Yesu ariko cyaha gihwanye no gutuka umwuka wera kuko iyo utemera umwami Yesu ntubayemera n'imirimo ye ntubayemera mbese ubutesha agaciro n'ibyo yakoze kutizera umwami Yesu rero nicyo cyaha kizarimbura abantu kuko kibumbye ibintu byose bijyanye no kutubaha Imana kwizera umwami Yesu rero nibyo kwizera umwami Yesu bikugira umukiranutsi mu maso y'Imana kwizera umwami Yesu bikugira uwejejwe mu maso y'Imana kwizera umwami Yesu bikugira umunyabwenge witeganirije mu maso y'Imana ubwo kuba muri iyi si navuze kuri mugabo witwa Salomo kuko Salomo ni umunyabwenge tuzi muri Bibiliya kandi byarangiye avuga ati mu by'ukuri nsanze ko ikiruta ibindi byose igihagije umuntu yagombye kuba afite ari ukubaha Imana nta kindi ngo byose byarumviswe ariko indunduro y'amagambo ni uko mu by'ukuri umuntu akwiye kugira gute kubaha Imana kubaha Imana rero mu buryo mu gihe cya Salomo Yesu yari ataraza mu isi ngo avuke yenda no gusobanukirwa Yesu ku kigihe ntabwo witwaga Yesu yiswe Yesu ari uko avutse nyine kuri Mariya ntabwo bafite notion ihagije nk'iyo dufite ubu ngubu yavugaga kubaha Imana nyine mu bijyanye n'igihe yarimo muri icyo gihe cya mbere ya Yesu ariko aho Yesu aziye mu isi akavuka hanyuma akabaho agakura hanyuma agakora umurimo akigisha hanyuma akaza kwicwa mu buryo bwo ku musaraba bamubambye hanyuma kandi akaba yasobanuye yuko uzareba uwo muntu umanitse igitari we Yesu nk'uzamureba azabona ubugingo ibyo byose twe turabizi ubu ngubu
Buriya Salomo yaza kumenya ibyo tuzi uyu munsi yari kubivuga mu buryo busobanutse kuruta uko yabivuze hariya. Noneho twe rero turi mu gihe twamenye amateka ya Yesu neza kurusha Salomo, niko navuga tuzi umurimo wakozwe ku musaraba, tuzi uwamanitswe ku giti cy'umusaraba uwo ari we, tuzi impamvu yamanitswe kuri icyo giti, tuzi ingaruka nziza ziba ku muntu wabyemeye, gutyo wabyemeye, tuzi agaciro uwo musaraba wa Yesu ugira ku muntu ubyemeye, wemeye Yesu ko ari we wabambwe nyine kandi yabambwe kubw'ibyaha by'umuntu. Ubu turasobanukiwe, twagombye kuba abanyabwenge kuruta na Salomo muri iki gihe cya none, kuko twebwe tuzi umusaraba, turawuzi uko byagenze, turabizi, tuzi ko Yesu yabayeho ariko igihe kimwe, umunsi umwe akabambwa, kandi akabambwa atiyahuye, ahubwo akabambwa kubera impamvu. Iyo mpamvu ikaba ifite ingaruka zikomeye ku muntu wese kwemera umusaraba, kwemera umurimo wakozwe icyo gihe, bigira agaciro gakomeye ku muntu ubyemeye, kandi agaciro keza gafatika. Guteza agaciro ikintu cyakozwe icyo gihe, kutaha agaciro uwamanitswe kuri icyo giti ari we Yesu, kutaha agaciro amaraso ya Yesu yamenekaga icyo gihe, kutaha agaciro umurimo wakozwe kuri uwo musaraba icyo gihe, kutabigira ibyawe uyu munsi kandi ubyumva, aho ngaho hari ikibazo gikomeye. Salomo yabaye umunyabwenge mu gihe cye, tukagomba kuba abanyabwenge mu gihe cyacu. Tukaba muri iyi si ariko tuzi yuko nubwo turi mu buzima busanzwe, turi kumwe n'abantu, turi kumwe twese muri iyi si, turi kumwe turavanze. Ndetse ko Yesu avuga ngo hari ngo intama n'ihene bizavangurwa. Ntawe ushatse gutuka, ariko nubwo turi muri iyi si ariko hari igihe hazabonekamo intama habonekemo n'ihene. Ubwo intama n'ihene turavanze. Ubundi kubwira ijambo mbwira intama n'ihene. Ndikuvugira kuko ntabwo Yesu yavuze ibintu bitatu, yavuze intama, avuga n'ihene, nta kindi yavuze. Ubwo nuvuga ngo ndikubwira abantu bari mu ihene intama hakabamo n'ihene bitaravangurwa. Ariko mu gihe kimwe Yesu aravuga ngo intama mujye iburyo, hanyuma ihene mujye ibumoso, bitewe n'uriya musaraba. Uriya musaraba Yesu awuriho, hari igisambo cyari hano iburyo bwe n'icyari ibumoso, kimwe cyabaye intama ikindi kiba ihene. Iyo umusaraba waje urapasura, iyo umusaraba waje usobanurira abantu, mu musaraba ntabwo twivangamo, ntitwivangiramo ngo bikunde, bamwe bajya iburyo abandi bakajya ibumoso. Ariko dufite amahirwe yuko uyu munsi twese twaba intama, birashoboka rwose. Ariko nifuza kuba ihene, muzira no kubagana, burya muzi imirizo kubagana. Mureke tube intama, tube abanyabwenge, tube muri iyi si. Ariko uzi kuba muri iyi si n'ibibazo birimo, umuntu akazayivamo ajya no gushya, si ko bitwa no kutabaho. Ariko kuba muri iyi si ni ubwituzunguza, ahubwo uzayisohokamo ujya mu bwami bw'Imana. Uzavuga uti nubwo ntabwo tuzanabyibuka, ntabwo tuzabyibuka rwose, nta burwayi buzaba buriyo, nta gusonza, nta banzi bakurwanya, nta gupfa, nta ntambara, nta masasu, nta bombe, nta korona, nta bibazo, ahantu umuntu atekanga icyorezo, hari umuntu atekanga uburwayi cyangwa umuntu wakurasa. Tuzaba ahantu heza. Ariko ibyo byose bisaba ngo tugire abanyabwenge. Kuba abanyabwenge rero si amashuri, kuba abanyabwenge si ukujya muri kaminuza, kuba abanyabwenge ni uguteganyiriza ubuzima bwawe, hakujya mu nyungu zawe. Ga njye njya mvuga ntese abavugabutumwa ubundi n'abapasitori n'abandi bakora umurimo w'Imana, mu by'ukuri nubwo abantu wenda batabyitaho cyane, ariko ntabwo ko twitangira abantu burya. Uretse ko abakozi b'Imana benshi barakijijwe, bashatse bakwiyicarira bakavuga ati tukabonye agakiza, ariko kuba tubwira abantu tukabera kubivuga, yenda
abantu batanabyumva batandashaka ko tunavuga ubyo kuri ngiye mona harimo ubwitange nta eh utashaje ntwavuga aho batwaye muteganye kuko hari ubuzima bundi hari ubuzima bundi utari ubu ngubu kandi ubwo buzima ni bwo buzima bwawe nikabwire bene data hari abantu bakomeye muri isi uyu munsi batazabakomeye mu gihe gitaha nuba gukomera kwawe uyu munsi ntabwo n'ubukomera kwawe mu by'ukuri kuko ibi ni iby'akanya gatoya ahubwo ari umuntu udakomeye ubu ngubu kandi uzaba ari igitangaza mu gihe kiri imbere azabakomeye mbese kubwo agakiza k'imana kanyuze muri yesu kirisito yakiriye bene data aya magambo ni amagambo akwiye gutuma umuntu wese akanguka ukavuga uti ndi muri iyi si ariko nari kumenya nk'abanyeshuri ubusa kuza mu ishuri atize twe kumera nk'abanyeshuri bari mu ishuri basakuza batize ntabwo bivuze ngo n'abize basakuze ntabwo hari igihe umuntu w'abanyeshuri agiye bashuka abandi mwese mugasakuza kandi we yamaze kwiga mwarimu yakwinjira wundi bose bagafata nyine impapuro ngo basubize ibibazo uwutize agatsindwa uwize nubwo bazavugana n'abawundi agatsinda no muri iyo si niko bimeze ushobora kujya tukavuta ariko ubwo kuko imana izarimbura abantu bose bapfe cyangwa se bazashye ukagira ngo ntibizashoboka ariko hari ibyo uzavuga uti si ko burya ibintu bibaye hariho abagiye hari ibyo uzavuga uti si ko bagiye koko ko bizaba byarangiye tujye gusenga imana tube abanyabwenge aya magambo yo muri yohana reka nyasome kuko niho duzingiye hanyuma umuntu wese atekereze kuri aya magambo yohana 3:14 kugeza 18 haravuga ngo kandi nk'uko mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe umwizera ntacirwaho iteka utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'imana w'ikinege umwizera bije muri ijambo ndabona bije mu ishuri ebyiri utamwizera bije mu ishuri imwe hanyuma ngo bakizwe gukizwa bije mu ishuri imwe kwizera umwami yesu niryo banga kwizera umwami yesu nibwo bwenge kuko kwizera umwami yesu bihanye no kuva mu byaha kwizera umwami yesu bihanye no kubaha imana kwizera umwami yesu bibumbye byose icyaha kizarimbura abantu ni kimwe ni ukutizera umwami yesu mureke twese tuboneke nk'abantu b'abanyabwenge tube muri iyi si dushakisha ubuzima tubeho rwose dukore ibishoboka byose ngo tubeho neza ariko twicaranye ibanga ry'uko twamaze gukatisha itike itike ijya mu ijuru itike ijya mu ijuru kwikatisha ni ukwizera umwami yesu abantu benshi bicaranye amapasiporo y'umwuka na viza abantu benshi barabyicaranye tegereza nk'ubu bibaye ngombwa ko bavuga bati hari indege ije ariko noneho abafite ibyangombwa nabo bayijyamo yenda hari impamvu runaka bajya muri igihugu iki n'iki abayijyamo se abafite ibyangombwa cyane cyane barabateguje bati kubera impamvu runaka dushaka kuvuga impamvu nyinshi umuntu wese aba yicaranye ibyangombwa kugira ngo indege nizaza umuntu wese azabashe kuyijyamo ko azafite ibyangombwa icya mbere umuntu ashaka pasiporo hanyuma agashyishamo na viza kugira ngo azabashe kwakirwa mu gihugu azajyamo tegereza uvuga ngo indege izaza koko ariko igihe nta pasiporo mfite nta n'iyo nshaka hanyuma kandi nta na viza nkeneye rwose ariko indege izi ko izaza indege izaza
nzaba nyibona ndakwibaza nzamubona rwose aje ariko ntago passport nyifite nta na visa ariko ntegereje indege utegereje indege gute nta passport nta na visa bishoboka bite utegereza kuzajya mu ijuru bisaba ngo wicaranye passport na visa iteyemo yes kandi byose bikorwa muri iki gihe tugihumeka Yesu ari hano kugira ngo uyu mwana gwe passport gwe ashyiremo na visa ubu byicaranye ukora akazi ugenda na passport yawe na visa mu ikoti abantu benshi bari kugenda na passport na visa mu makoti mu buryo bw'umwuka urabona abantu bari mu isoko bagenda ko abantu bafite ama passport na visa ziteyemo abantu uri kubona abantu muri kwigana mu ishuri ko bafite passport na visa birabitse barabifite barabigendana mu buryo bw'umwuka iyo abantu baracuruza mu isoko rusaku n'ibi ariko abanyabwenge bari gucuruza bakira amafaranga ko bafite na passport na visa mu makoti no mu dukapu twabo barazigendana abantu bari gukora akazi bari gushaka amafaranga abandi bari gukora ni abantu muri iyi si nwishinga abantu bicaranye ibyangombwa abantu bicaranye ibyangombwa ntuzibeshye ngo ngo buriya ngo abantu bose bameze nkanjye nta abantu bazi ubwenge bose bicaranye passport na visa byo mu ijuru ku buryo imana izavuga uvanemo werekane passport na visa ntabwo uzaza mvuga utabifite kandi umuntu wese afite uburenganzira bwo kubibona n'aka kanya ubishatse wabibona uguha passport ari hano muri aka kanya ushyiramo visa turi kumwe hano mu rusengero ushatse wavuga uti mwami Yesu namenye ko ari wowe ufite passport burya ni nawe ufite visa none barakumbwiye kandi wowe nzira yonyine niwe uzageza abantu mu ijuru none mwami Yesu ma passport na visa ufitemo nonaha ndashaka ko igihe uzagaruka kujyana abawe nari nzerekana ibyangombwa ngo umugabo nta bwenge yagiye wagira ngo se nkuko abandi ntabwo gupfa kwinjira umugabo nta bwenge yagiye n'urwandiko agira munyanjye utukura abisirayeli binjiyemo imana yo kuyambukiriza ngo bajye hakurya batambuke noneho nawe nyiriputa bavuga bati ariko nawe twakwinjiyemo nabo binjira mu nyanja utukura abanyegiputa bose batikiriyemo abambutse ni abageze gute n'abari bemerewe kwambuka abari bemerewe kwambuka n'ubu impande igiye kuvuga abazazamurwa n'abazaba bemerewe kuzamurwa kandi kubyemererwa ni ukwakira Yesu umugingo ugabo nonaha akaguha pasiporo agashyiramo na visa kandi nta madorari ijana guca nta ry'itanu n'ubuntu pasiporo y'ubuntu visa y'ubuntu kandi bagatangwa n'imana ntabyakira koko n'indi ibintu ibyangombwa bitangwa n'imana koko twirirwa dushaka muri ambasade uburyo twabona visa twirukanka dushaka ariko imana yashaka kuguha ibyangombwa by'ijuru ku buntu imana ubwayo mureke twakire se umugengo bwacu hanyuma tuzumve impanda kuko tuzaba dufite ibyangombwa uzaza mu rwego wese azaba afite passport na visa by'umwuka niwe uzabasha kumva impanda tujye gusenga imana ariko tuba abanyabwenge twicarane ibyangombwa by'ijuru ibyo ukora byose ubuzima bukomeze rwose ntabwo uretse ntabwo uvuze ngo mukore byose mubyemerewe ntabwo uvuze ngo mujye kwiba mujye kwica oya ndavuga imirimo isanzwe itubeshaho ni ikorwe rwose nk'uko bisanzwe ariko wicaranye passport na visa by'ijuru burya abanyabwenge barabigendana muri mu buzima bumwe ariko bamwe barabifite abandi ntibabifite kandi ubifite ntushobora kubimenya abitsa ibye buri wese abika ibye undi akabika ibye nawe bika ibyawe wireba abandi wiva ngo ndi kumwe n'abantu benshi hano afite inshuti nyinshi kuri social media afite inshuti nyinshi muri karitsiye no bika ibyangombwa byawe by'umwihariko bika pasiporo yawe bika viza yawe ku giti cyawe bika ibyawe kuko impande igiye kuvuga kandi uzayumva ni uwicaranye ibyangombwa ku munyabwenge iyo umaze twize ijambo ryo kugira ubwenge salamu yagize ubwenge mu gihe cye
natwe mu gihe cyacu tube abanyabwenge umuntu wese aba yicaranye ibyangombwa by'ijuru amina wicaranye ibyangombwa by'ijuru kugira ngo impanda nivuga uzazamurwa nta uzazamurwa hazazamurwa abanyabwenge mu by'umwuka ntabwo ari amashuri yo mu isi abanyabwenge mu by'umwuka biteganyije bafite bicaranye passport na visa by'ijuru kandi bitaba na Yesu amena tujye gusenga Imana abyemera gutyo mpaguruke ashaka abanyabwenge kuri social media kuri YouTube nawe uvuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV urabe wicaranye passport na visa by'ijuru gira ibyangombwa wikuri kugenda muri Yesu ukanga muri Yesu udafite ibyangombwa kuko hari igihe kizagira usange hakenewe gusa ibyangombwa hari igihe hazaba hakeneye passport na visa by'ijuru ibindi byose byateye agaciro ibyo twibanga muri isi byose bitagifite icyo bitumariye aho turi gucungana n'ibyangombwa gusa ngo bivanemo ubyerekane kugira ngo nawe uzamurwe ujye aho abandi bazabagiye heza cyane ho mu ijuru tujye gusenga Imana mwami Yesu urakoze kubwira ijambo ryawe kwizera byonyine biduhesha ubugingo kandi biduhesha ibyangombwa by'ijuru uduhe ku banyabwenge tube muri iyi si twariteganirije dufite ibyangombwa by'ijuru dufite passport na visa by'ijuru biva mu maraso yawe Yesu kubwo kukwizera ndasabye mwami Yesu kugira ngo abari kutwumva bose uhereye hano mu rusengero umuntu wese w'umunyabwenge ateganye nubwo turi mu buzima busanzwe wo muri iyi si ariko umuntu wese abicaranye ibyangombwa biva mu kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza kuko mwami Yesu utanga passport utanga na visa umuntu wese ubifite azumva impanda kandi nta uzabyaka impitagihe ahubwo igihe cyo kubyaka ni ubu ngubu tukakwakira mu bugingo bwacu tugakizwa tukakwemera nk'umwami n'umukiza hanyuma tukaba tubyicaranye ibyangombwa byacu kugira ngo impanda yawe nizavuga mwami tuzaboneke mu mwari w'abanyabwenge tuzamurwe utugane wawe mu ijuru byabaje mu izina rya Yesu amen.